Utekanye. Bite se iki? Amata bayatwaye. Amata? Nako umubebe. Ko reka nkubwire, ngewe se buno ubona mpagurutse aha ngaha ngo ngiye kwicara imbere ya padiri, uzangaye ngewe? Ubundi se nagiye nsengera aha ngaha? Imana se ahantu hose ntihaba? We nkoko, we nkoko, ibakoze hariya ni ibiki? Eh? Urashaka ko nkubaga igihe cyawe kitari cyari? Ngwino hano, ngwino, ngwino hano nkwereke. Ngwino hano, igizani itama nkunobe. Eh? We wewe wewe, eh? Eh? Ntunyinire njyewe, njyewe nakumesa. Eh? Hano ntabwo bajya bituma ahantu hose babonye wowe. Urumva? Eh? Njyewe reka nkubwire sipe, njyewe Rurinda namukonyora, nge namukubita. Njyewe njye mba nkora imyitozo uro namuko yewe tata, reka uraseka wowe. Eh? Imbwa gusa. Eh? Ntabwo baza kugura ko nangwa pampers wowe. Bite Kanyo? Ni byiza. Mukarujanga yaje? Ari mu nzu. Kanigendere, n'ubundi wakubitira imbwa gusutama yazimara. Ave. Ave se, ariko pe buri koko. Oya. Ariko kucyumva buri gihe. Ariko jangu. Mureke mukubita, mureke mukubita, aranyita imbwa njyewe. Buri gihe Njyewe wowe uranyita imbwa. Akira birye. Sinshaka kubirya, mpa 100 ryanjye nigendere. Okay. Niba rero utabiriye, niba utabyemeye. Eh? Kumura aho ngaho uharare, eh? Ngwemere nzakuri ubundi. Je suis Sabu. Sipara. Sipara. Ibi bintu ni biki uba wageze mu bikigi by'abareba? Njye nari kuzabanza nkareba uburyo nagerageza nkakora ubundi buryo bwose bushoboka ku buryo ariko umva washyize mu kagozi. Patron, rwose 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 humura, ntabwo uri hene yo gushyira mu kagozi. Eh? Ngakira n'imbavu wanyana y'imbwawe. Ariko urabona ukuntu ubuza witoratoza, boshye ruhayi irimo kwitoratoza mu ntuza y'inyagazi. Nari umukarateka, uretse nkwereke, nari umukarateka. Ndagushaka kubigisha. Ariko ntimuzabikore. Numva nkajya ngira nti pa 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 pa. Ehe. Ubu ngubu rero ni hatari. Jai! Ariko uri kubyina igishakamba, umva nkubwire. Gishakamba. Papa yaguhaye hasi ko kurinda igipangu, ahasi ishuri bitorezamo amakarate. Ujya gushaka ahandi ukinira. Yego. Ahasanzwe uri guhonyora sima ye. Warahi mwasebe. Nihoreye papa musanze hano. Kereka niba nawe yarize karate. Twashikoye, urumva imbwa iza kuntukira mu rugo rwanjye, imbwa intukira mu gute? Oya, reka nze mwereke uko bakosora ubugabo mbwa. Ntabwo ari ukugutuka rwose. Reka nze mwereke uko bakosora ubugabo mbwa njyewe. Ngo what? Ariko abantu barasuzugura, uzi ko ari agahinda? Urihandagaza ukavuga ngo Walker aho kugira ngo uvuge Mr Walker mu Cyongereza, cyangwa uvuge Monsieur Walker mu Gifaransa, cyangwa uvuge Bwana Walker mu Kinyarwanda cyangwa Igiswahili. None urihandagaza Walker, ibyo ni ibi. Ah, ah, ah. Umva, uraba utazanye ibyuririzi hano. Kuba inshuti nkawe, urumva birutwa no kugira inshuti y'igiti cyangwa iy'inka, kandi inka nayo idakamwa. Mwarigaye muri Haguruka vuba se. Collègue, collègue. Koleje jeko. Jeko. Koleje. Jeko. Ihute, uranukira umwotsi. Satani, ndakubwiye. Bon appétit. Merci. Kurya mutazabahora kuko nzagutunga. Nta soni nabamenye. Ubu Rurinda ntabwo yaranyishe, ntabwo Rurinda yaranyishe. Aza amfata mu ijosi, amfata mu ijosi, aniga uboshye urimo guha ihene umuti. Ugira ngo ngende ashinyika kagwe rwa butabura hashita kakora gasukosuko nawe. Umwijima n'amavuta y'impyiko. Ubwire akadogo haragira umuntu ubiko ubicaracazaho intoki, akaba ajarajaraho uti se barazica. Ariko buriya ni agapfizi, ni akanyagazi. Oya, simbizi, njya mbona gafite icebe. Icebe ryo nturebaho se? Icabagera burya rituma umuntu angwaza n'ubwenge sha. Ndamubwira riri nicyo ngukundira rero. Zitura zitura.